Ndabasuhuje kandi mbahaye ikaze, inshuti bakunzi ba filime Urukundo rw'Inzitane, kandi nanaha ikaze buri wese wageze kuri iyi channel. Niba uri mushya, ndakwinginze, ndagusabye, kora subscribe unafungure inzogera kugira ngo ujye ubona notification ya filime tubagezaho umunsi ku wundi. Mbibutse ko iyi ari channel yacu ya kabiri yitwa Impanga Films, tunyuzaho ubusesenguzi, dukora ubusesenguzi kuri filime. Aho waba ufite ikibazo cyangwa waba ufite ikibazo cy'uko byagenze, byarangiye nabi, ibyo urabitubwira muri comment, cyangwa waba wifuza ko twakongeramo abandi bakinnyi, byose ukabitubwira muri comment, tukareba ibyo twakora kugira ngo filime yacu ikomeze itere imbere. Ubu rero tugiye kurebera hamwe episode ya 55 uko yarangiye, ubundi dutange ibitekerezo. Mbibutse, mujye mukora share kugira ngo n'inshuti zanyu zibashe kubona iyi filime, kuko irakunzwe kandi ni nziza. Muri episode ya 55 rero duheruka mama Rugero ari kubwira Rugero ati: "Wazashatse undi mugore, shaka undi mugore rwose ambyarira kandi kuzukuru, kuko uriya Darlene njye simushaka, simushaka be na gato." Yatangiye no kumwita ko ari umurozi, buri kintu cyose amuhaye akaba azi ko agiye kumuroga, kugeza aho amuhereza ururabo rw'uko amwifuriza ibihe byiza cyangwa amukunda, rw'umutuku, akavuga ati: "Uru rurabo ni urwo kundangiza cyangwa ni urwo kunyifuriza gupfa." Ese mwe mubona, mwarebye iyi filime murayitangira mukageza aho ngaha tugeze uyu munsi, mubona uriya mukecuru agamije iki? Mubona uriya mukecuru intego ye ari iyihe? Wenda intego ye iragaragara ko ari ugusenya ruriya rugo. Ese inyungu ze ni izihe hariya? Cyangwa mubona undi mugore Rugero yashaka yaba ari inde? Yaba ameze gute? Cyangwa urugo rwa Rugero ntabwo rukwiye gusenyuka, bakwiye kugumana? Hari abatwoherereje comment cyangwa igitekerezo, baratubwira bati: "Darlene yakagombye kuba abana na Derek kubera ko baraberanye, byaba bisa neza, byaba ari couple nziza." Derek nawe twasize inzoga zimwishe, amerewe nabi, arimo aratuka umuntu wese, avuga ati: "Darlene, wansize mu rukundo, urangije utuma mbabara kugeza ahangaha. Darlene, uri umuntu mubi." Akoresha n'ibitutsi bikomeye cyane atuka Rugero, aramubwira ati: "Kiriya kigabo cy'ikigoryi, kubera iki cyagutwaye? Kubera iki cyakujyanye?" Ariko mbibutse ko Darlene na Rugero bafitanye abana. Muramuzi Logan. Logan ni umwe mu bana ba Rugero. Nkibaza nti: ese buriya Darlene aje kubana na Derek, Rugero yamwemerera kujyana abana be? Urabyibuka ubwo avuga ngo agiye kwigendera, Rugero yaramubwiye ati: "Uzagende wenyine, niba ushaka kugenda uzagende unsigire abana, abana uzabasige." Mwe mubona byakunda ko yagenda asize abana? Uriya Darlene yagenda asize abana? Mutubwire nabyo muri comment. Ikindi ni uko tugiye kurebera hamwe ukuntu twakomeza kuzamura iyi channel yacu ya Impanga Films. Mukore subscribe, mufungure inzogera kugira ngo tujye dukomeza dusesengure, turebere hamwe uko filime yagenze. Murakoze cyane.